Yego Norine. Aha. Yego. Ndi aguhitiyemo uburyo wakoze make up, uburyo wambaye n'inkweto wambaye, ndagufasha kuhitamo. Murakoze. Ninjye wabihisemo. Nkurikije ikimbereye, nkurikije icyo numva kindi nisanzuyemo, kandi nkurikije icyo ndi butambukemo nkumva ibyo ari byo byose ndagaragaza ishusho y'umunyarwandakazi. Ah, okay, ngaho mbwira uburyo iyo myambaro wambaye igaragaza ishusho y'umunyarwandakazi. Umunyarwandakazi ni uteye nk'igisabo, kandi ndatekereza ko byose bigaragara. Okay, ntacyo narenzaho, so reka dukomeze.